Kwisa sitaza manywa kuri uyu wa mbere nibwo umubyeyi ukora mu kimoteri cyakusanyirizwa imyanda iva ahazwe ngo ku isoko rya Kimisagara n'undi ni ku marembo y'isoko rya Kimisagara ariko ku gice cyo hejuru ubwo yajyaga muri iki kimoteri ngo yaje kubona uruhinja ruri mu gikarito aho uyu mubyeyi avuga ko yaba ari umubyeyi we waje akamujugunya hanga n'undi basanze umwana yamaze kwitaba Imana sita niho nabonye umwana umwana utuzuye ari mu ishashi ari kumwe n'ibintu by'ibisonde bigaragara ko yavuye nko kwa muganga bakabijugunyamo hano mu gishashi hano mu kimoteri ku ruhande rw'ababyeyi twasanze ahabereye aya mahano nabo bavuze ko ibi bitari bikwiye bityo bagira n'inama bagira bagenzi babo ibi bintu ni bibi cyane no mutima w'unyamaswa birakabije biranababaje oya nyine ikigaragara cyo ibi bintu no mubyeyi yabikoze nka ninjoro kuko ni inyamaswa cyane kubona umuntu yemera gutwita umwana amezi 9 yarangiza akabyara umwana akamujugunya nuwo nyine yatayemo akimubyara twatwa ababyeyi biratubabaje cyane kubona uri umubyeyi ugatwita inda y'amezi 9 warangiza ukabyara ukajugunya uruhinja biratubabaje biduteye agahinda cyane nta wabona icyo avuga usibye kumukurikirana bakaba bagira icyo bamukorera nta kintu ibintu bibabaje nuko ubyaye umwana ugize umugisha uramubonye hari abamubuze aho umajije kumubonera aho wafashe uwo mwana ngo umubungabungire umutekano umujugunye mu bishingwe deja none ujugunye no mu bishingwe iyo amufata se akagenda akamushyira hanga njye icyo navuga ni ba bakobwa bajya gukora ibintu batabitekerejeho batekereze kabiri nibibananira kwifata bafate bagende bafate udukingirizo turahari na rwose ari umutima wa kinyamaswa ntabwo umuntu muzima yakora ibi bintu umubyeyi nyamubyeyi ntabwo yabyara umwana ngo amute ibigaragara byo hafi aba hari ububari buba burimo indaya zitandukanye umuntu muzima abikora uretse izo ndaya zikora ibintu nk'ibyo ku ruhande rwa Sibomana Josephine ni umunyamabanga nshingwa bikorwa akagari ka Kamuhoza muri uyu murenge wa Kimisagara nawe ashimangira iby'aya makuru agira ati tuyamenye none mu masaa 6 isoko niryo riduhamagaye batubwira ko bagiye gushyiramo imyanda muri puberi batatabonamo agashashi karimo uruhinja bigaragara ko hari nk'umuntu wakuyemo inda akaza akoresha kunyama ndetse hariho n'uburyo bwo kuboneza urubyaro aho kugira ngo bazabyara abo kuza kujugunya hano mu mayira cyangwa bakabica bagombye kuza baboneza urubyaro bakajya gufata imiti iboneza urubyaro bagakoresha ubukingirizo ariko ntibagire ntibate abana mu uko bashatse ubwo umunyamakuru wa BTN TV yavaga aha uwaba wakoze aya mahano we yari ataramenyekana mu gihe uyu murambo w'uyu muziranenge hari hategerejwe ko ujyanwa mu buruhukiro bw'ibitaro bya Kacyiru Ngende Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali Ni nyuma y'inkuru twabagejejeho y'abaturage bo mu murenge wa Kanama wa karere ka Rubavu bavuga ko ibigori bahinze byo barumbiye ngo bitewe n'imbuto mbi bawe muri tubura ngo ibyatumye ari bagenzi babo batangiye gusuhuka ngo bahunze inzara ko none yahinze ndi byere si akigendera ibiryo biri wa mugaya aba yigendeye mu burasirazuba yahise aduhamagara tubwira ko ndakibazo ndasenge ndabashije abandi bagire mu burasirazuba muri za Uganda natwe turi guteganya kwigendera ubundi byo kujya tukeza ndo twogenda dufite inzara ntitujyanaga hari ikindi abo baturage bakomeza bavuga ko imbuto bahawe yabateye igihombo ziriya mbuto zo batuzaniye zaduteje ibihombo nase ko twareba ubwoko bwazo kari guhinga zikanga kumera zitaka nka kumera yazamuka ikaza miyo ngongwa twabonaga aho turi gufatira imbuto tukazifata tukajya gutera twabona zitameze tukajya gushyikira izindi niyo byamera ngo birazamutse ubu usanga nda bigori dufite nanone kandi bakomeza bavuga ko ngo n'ibyahetse bagiye babitunura bagasanga nta kirimo nta kintu kirimo nicyo usanga ubona ngo ni cya kindi cya mbere cyahetse uratonora watonora ikigori ubona cyumije umusatsi ugasanga imbere nta mbuto zihari ariko urebye imiheko
ukabuvuga ngo ibigori bitangiye kumya imisatsi ko wajya mu mwana akararirana ngo akanyogota cya kigori akajya mu buriri akaryama nangwa ukagishyira ku ziko ukagishyira mu ziko wambwira ngo tuzabaho dute hano muri Kanama mu nkuzwe bagejeje ubushize abaturage batubwiye ko ngo nyuma yo kubibura umusaruro bari babyitezeho ngo bahisemo kubigaburira amatungo yabo turi kubyahirira amatungo kuko nta kindi kintu wabibona niyo gitonoye usanga kitarigeze giheka nta kintu kirimo nicyo usanga ubona ngo ni cya kindi cya mbere cyahetse uratonora watonora ikigori ubona cyumije umusatsi ugasanga imbere nta mbuto zihari uri kubona nka biriya bigori biri hariya uri kubona ko nta bigori birimo Mbere y'uko atonora wasanga nta kigori kirimo ubwo Bite TV yaganiraga na Mugisha Honore umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kanama yadusubije muri aya magambo agira ati kibazo tuzi mu kagari ka Mahoko mu mudugudu wa Nyamuremure cyane ndetse no mu kagari ka Kamuhoza mu mudugudu wa Rukoro hari abaturage bahinze ibigori mbere yuko sezo itangira ibyo bigori byabashije kwangirika ariko twakoranye nawe inama abaturage tubashishikariza kwigurira izindi mbuto abadafite ubushobozi nabo turi kumva kubakorera ubuvugizi kugira ngo nabo babashe guhabwa imbuto gusa ubwo guverineri w'intara y'iburengerazuba dushima Imana Lambert yaganaga n'itangazamakuru yaritangaje ko ikibazo cy'abaturage bivugwa ko basuhutse ngo bahunze inzara agiye kugikurikirana Jacques Tuyishime iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu Numuturage witwa Rusagara Yosia utuye mu kagari ka Buhabwa umurenge wa Murundi ho mu kagari ka Kayonza utabaza nyuma yuko aguze ubutaka bungana na hegitari 10 akazigura n'umuturanyi we witwa Gasega nyuma bikaza kugaragara ko kimwe cy'akabiri cy'ubutaka yagurishije atarubwe birangira busubijwe banyirabwo gusa igiteye umuturage Rusagara impungenge ngo nuko umuhungu wa Gasega witwa Godwin ari kumwirukana no mu butaka tuyemo bwasigaye kandi yarabuguze ndetse na wagasinya mu bagabo aho bahera batabaza ubuyobozi ngo buze bubafashe muri iki kibazo kuko uburyo cyakemuyemo kitubahirijwe Sagara Yosia abantuye mucucu mu kagari mu mudugudu wa mucucu akagari ka Buhabwa umurenge wa Murundi akarere ka Kayonza ikibazo nahuye nacyo naje ngura ubutaka nguze ubutaka mutasinyanye korana na mwebaze na Gasega Yokana ariko mwebaze ari we muhungu we niwe wankatiye aho ntura aranyereka maze kuhanyereka ndi turagenda tujya imbere ya noteri ndishyura maze kwishyura ndaza ubutaka mbukoresheje imyaka 9 ejo bundi haje abahawe na komisiyo batwara igice n'igisigaye mwebaze ntatuma ndyama arambwira ati muvemo kandi ubwo nakore amasezerano yakore imbere ya hoteli narishyuye byararangiye kandi kuva icyo gihe umurenge waraje akarere karaza n'intara iraza ngeze aho ngaho ntacyo bakoze ngo bagire icyo bandenganuraho njya ku karere ngeze ku karere nandikira meya kugira ngo antabare ntiyantabara ndongera inshuro ya kabiri nsubirayo ntiyantabara njya ku murenge ngeze ku murenge mbibwira Gitifu mbibwira Gitifu Gitifu ati ndaza ati n'akarere ari turazana akarengane k'umuturage Rusagara kandi kagarukwaho na bamwe mu baturanyi be bavuga ko Gasega yahagurishije byemewe n'amategeko bakibaza impamvu Godwin ari gushaka kugarura ibintu bagurishije yatabaje ubuyobozi tabaza Gitifu aramubwira ngo araje ngo agiye kuza kuva icyo gihe n'uyu munsi narashyika hano urumva ihohoterwa naho ko nibyo n'ihohoterwa iyo urumva n'ubundi nicyo kintu nicyo bagamije nuko aranahura nawe akamubwira ngo ushaka gushyiramo ibintu byawe biri mu nzu hose uve mu butaka ngo uhaguke mu butaka icyo tumwifuriza ni ukurenganurwa n'ubuyobozi nakurikirana ahita zishyira n'izindi zavuze ariko yafata ahavuye kubera ubwo yaje mbambwiye ngo akuremo utuntu twe undi ati sinzi ukuremo dushyire hehe ati iyo ufite ubushobozi nk'uko ari we bishoboye kubikuramo bikubitwara bikuramo bitwara
Agaruka kuri iki kibazo umuyobozi w'akarere ka Kayonza Nyemazi John Bosco akaba yavuze ko iki kibazo bagikemuye bakemeza ko uyu muturage Rusagara agomba kugumana ubutaka atuyemo naho ahatwawe kubera ko yahaguze atabizi agasubizwa amafaranga. Icya mbere gikwiye kumvikana neza hari uburyo ibibazo bikemurwamo. Iki kibazo cyarakemuwe umuntu yamugurisha ubutaka bwa leta turaza amusutse. Ubwo rero nawe ntabwo ubwo yamugurishije kuri bwo agomba kubugumamo, ariko ubutaka yari yihaye akabumugurisha atari ubutaka bwe, bamusabye yuko bumvikana akamusubiza hanyuma agasigarana ubutaka nyabwo. Ni mu gihe muri uyu murenge wa Murundi hakunze kugaragara ikibazo cy'ubutaka giturutse ku isoko y'imitangire. Fulgence Mashamwaya, BTN TV, mu murenge wa Murundi, mu karere ka Kayonza ho mu ntara y'Iburasirazuba.